kose hoya ora ubyo nabwo nabwo mushaka mama horo mama ubimba bya bindi bitakuye unyibuta cyane ndibita unyibuta ari mva ngubye tega matwa ake cyucu ubundi cyanje nge ubyo akantu nyara ubikeri gushaka ese wende cyango zambwire nzakugire ese wende nge nawe uri kuramo nijisho we ko wumva nyina ruwawe uri kuza kumbaza icyo wagiye ukamusanga Yo fale pera so kore pari kore mayo so kore pari so komari piri kore ati kwilo wari tu so wari ku ati pari do pale so kore pa wi kore la sire do e yo piro se kuno pi pale si o ko wale pere so kuno kute pari do e wari kore pari kore sa le pari ari ku nyambari ziki narakwiyan narakwiyan Nobody will just go. Come by, Bogan. Quian. Would you fit to me? If you are Kurebas, what thing you could have cause to see? Come by you. Was the stairs of Mosani? You are Igan, you just see your feet to someone who didn't. Yamada, Kujaka, Mark. Nakamaruka. So Kuzuku could go on the station with us. Minister Kumanukun Shakakun or Abu. Shall we, Bogan? You are birakureba kandi kubireba umva imbere rero ako nawe ako buretse reka ngubwire suzi buretse ndaje ngubwire reka umva ngubwire sibyo mbabarira unyumva bwambere ndakwiyamye bwa kabiri ndakwiyamye ubwa gatatu ndakwiyamye urukumba wandanya mana unyise ndaya ubindaya rimwe kabiri gatatu urindaya nese reka nkubaze sunyise ndaya sibyo waguha kasho we ntiwanzirya ako shyira hasi nyumva reka tuganire ariko Reka tujye tuganira. Reka nguhe kashi, rero mwese. Amafaranga? Amafaranga? Amafaranga mba mfite ifungo. Mfite ipinda hano. Wowe byemeye. Aba ari menshi. Menshi cyane. Basi se ushaka angahe? Ibihumbi 225. Reka nkubwire ngenda kongeza ndaguha turasa by'idolari. Ntabwo nzi kuyabara yo ngayo. Ntacyo. Turabishya ndaguha 500 by'amanyarwanda. 500 urankorera duturu dutanu sorima neza se wakozi baba ariko se hoya ura ubyo nabwo mushaka mama horo mama horo kimeze nka derira gusa shuka Samson ntabwo urangira umwe ngahumba barira nyine wende amafaranga ntabwo ni nabyemera nsi nabyemera ntabwo ngo nkore cyako nawe ntabwo ngo nkore ufite imbere suzi basi mbwira nkore kabiri imbere Imbere kanje hano. Imbere. Sibyo? Ujya use niho kugagarara hano bingire neza. Amagara rwose. Ndakubaha rwose. Ndaje kukinge kubabarira. Eh, ibunyu bana guza kunesha umutwe. Oya, nese nagusama. Nge mfite ipinda hari ari gupfubusa. Ibi ari fite byo nabyemeye. Eh, amafaranga. Se nyine. Maze umurira umuti. Umpereza gaturu nyine akowe. Ntabona kubushyura. Wambiye ngo ukorere ubuturu bune. Yibune. Yes we. Akunuma mishi ndakongeza naka gatanu. Ushaka ngaheza nkiraho irindi jana so? Kiraho irindi jana meya baraduhembye neza nkiraho irindi jana. Ku mutameze nkanjye sikora mu kikoni. Aba yabahembye neza nyine. Nyine kamuremera nito bikwe tubivemo. Sanaga kakati keza nyine. Convention inyivemo. Serega ya mama. Nyine uzi mbitanye. Akambwira mbitanye kuzana ibyo kuvuga ngo izimwe tunzivemo nibyo ngibyo mbishatse na tanana vemo ngo nyamuka. Oya, nkabasa baba ramvuze nabi, sibyo? Nyine convention ya urayigumana ari kugenda ugura na kandi kanayike kubwenge, sibyo? Ibyo nzaba njya kubigura. Nyine nizere kubyemeza. Ari kugomba kuyama kashe. Ndayagwa rwose arahari. Niba ngombwa umbwire ngo usinye na gasheke. Sheke nabyo nzi. Aha ndaguha mu ntoki. Sawa. Urabyemeye? Abari z'igihumbi niza 500 nizo nkunda. Nta kibazo rwose. Ndanavunja n'ibiceri nimba ari byo. Oya, bisa kuriza Imana. Okay. Ni kose ntumva nabayo mano mu. Ariko n'umwe rero, n'umwe yaka kandi. Nise turakora gaturu gute. Ariko twe twajya mu buri kinyamiko. None ubwo. Nubwo nyine kiri uje kundiba, uje no kunchaka, urushaka uturabikorera ariko atari hanze. Ese ni mahaje cyangwa miya ka? Turajya mu cyumba cyawe cyangwa turajya mu cyumba cyawe? Ntabwo mbisi. Hase hita muri ko. Mujyane mujyange nashashe nguza amashuka mashya mashya nyine kugira ngo nge nawe turyame ariko ugiye kunjyana mu makosa oya ariko ntangara amakosa nta makosa oya reka tugende n'ubutanza wakongeza ariko nashya handi desi meya ataza mamuze meya mfashe akanyuza mu cyaro kwirira isusa n'ibijumba meya wasanga rino muri ofisa nasaza mu cyumba cyawe kandi wambabare kandi ntiyaza mu cyumba cy'abakobwa ubwo se baje kumara mu gihe ubwo ugiye gutangoze iyi ntabwo ndongera rwose ntabwo ndongera ngarekera ariko ubundi zindabo nzanagufasha do ese se mbizi ayo ayi kangu tujya mu cyumba cyanjye sibyo
Naina hajes the boss. Ari kosha. Yo mu amaga inchurisha to uri mu. Boss. Boss gina limit. Na yo mu te gumo doka zareko. Ari zimo doka mina zikora nyama shitana. Cha. Nisi. Zimo doka zija gucha. Nisi sha to kuba ko ngenge na gumo doka za magine. Ubirarira. Eh? Kandi uri gitu. Umva ngubwire. Uri kunaza matwe. Go boss. None ha aho mvugiye. Je rufata igare. Urukundo. Wirukanye ujye muza n'umuceri nasize kwa Manuel. Kuri ka boutique kandi duhayira. Genda wihute. Gira vuba se ko boshye nje nari netse. Warutete. Ndatetse rwose. Ndatetse, ndatetse nje ndatetse. None sa n'umuhaba muri bangahe? Nise boss. Tati bangahe? Turabagabo babiri n'abagore babiri mu nzu. Waje cucuwe nge n'utabagore babiri hano. Nise boss. Kani mbambo nuri ubugamu mwende wa umerechisha. Ayiko boss, ah, nga huli kumorusa gosi. Jirika mugiri. Jirika yo kira mucharo wiwa rukaga aga hungu. Haraba koga ugo mchechuru uo mugabo. Ugo wiwa rutubuga ambiri wakaburuka aga hungu. Uwe basa kwa surafu wangu. Ayo magambo ya we umba mugiri. Yivazo ungi mjaba yehovu jirana wakumbi shaka. Mbuze mguti. Rafuze mguti. Jendu fatigaru wiruka mkwa manu nguruza unu mchiruri. Gosi, rafuze mguti fatigaru. Dinyonge, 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 dinyonge. Ngate gutaje kuzamutse kwa mamwe. None se wabiko? Gende. Ariko boss wundi wanije imodoka. Aritanye karaga nayo. Kare na ukubika shaje. Na leta nitwara. Ariko yura mifatiga ruva. Boss. None se barabagure baye mambe barabagubakobwa babiri baba hano nako baragira. Barasigara batetse byo ngibyo utetse wige byo kuzanya ngo boss nje. Urajya mu cyo waziza uzapfirari. Boss. Mu Rwanda badumunje kutwa wakizise. Aho bere igicucu abakize nibo bahomba se eh boss nago namvuze ngo nugo none se mvuze ngo ikize none se nago ba muri bwa bindi bitanga indingane nimba isesi bo bavuga by'ima society bita ubizimba bo bya bindi bita kunyibutsa cyangwa bindi bita nyibutsa ariko bita tega matwa ake cucu ubundi nta myenda ugira eh nta myenda nakuguri nese uwambe uburamba ye boss Narimaze umushyushyo ndangije ngiye gukora ari ariko boss ko hano na trainer tari ujya kuzana n'amatuko kuzana n'amatuza ariko ngiye to yo ngiye kugusubiza mu cyaro urumva ugiye ndiye kurya dodo nibisusa nibisusa ariko boss nibiyota abo najyo naho wanyukana naka kayi kubona amavuta hano amaze kukuyaga ariko urabizi none rwo bishatse nagenda kuri portage fagiranye umuntu yata ngukubita igipfunzi none yangagira boss ushaka kuzankumita boss yigose Gauri uje dukuri yungi. Jira vua kujeru fatiga. Boss. Buzamu mwenyega bas. Jira vua kujeru fatiga. Buzamu mwenyega. Hei, zao, nitu ya kuyo. Jiteni cha mwenye. Nitu ya kuyo zanyo. Boss, mwungole mkipima. Toka, we! Hamfu jie hanukani. Aku, boss. Uramba wa shiwalai. Kuri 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 kuri
nyine ukora katarenje ubyanze sibyo katarenje ubyanze niba reka nkubwire ugiye kugenda wihuta wibuke ko nakwishyuye ni wigira ikigo cy'urambo ndaya kwa kada nose nazo gihe ngo yanitse na gusigira wibuke ko nakwishyuye ubyibuka kintu kuko gahundi gomba kubura umuntu bitaba nk'ubushize oya se niyo erega nakwishyuye nemera no kugukora hose hose ariko nakwishyuye ihuta ugiye kugenda wihuta mu kinyarwanda ubanguke nimba yagukeneye nakwishyuye imazi aho bagutumye se ubundi bagutumye Ano nyego ni kwa ngo kumugabo itanye ntabwo muzi ni wowe ya muri haba Aha ni washaka bari mu santere cyangwa ari mu mwobo upfa kugenda ukabanga nakwishyu uramutse wibagiye gahunda bipfuye kabiri wambona Nako n'ukuri bwa kabiri nibwo nako birapfa ahubwo ngiye kutavuga sinina nakongeje tukaba dutanu ashe dutindi dutatu biri none ndangiza umva rero reka nkubwire nta bibinye nawe ihuye ndari nange ndakongera hose nkanze tane kwidasi Kridanze ngiki woga fawe Kridanze kuva ryari wariye wa mumushashe kuva ryari Ntaguze kwikorera aho aribwo biryo sundi wariye bangara He sikura bugiye kunjuka vuba Ngushuka si umva wowe igutubaguka ibindi ndigwari urukumba Kumucyaro nabakunda Mvuze ngiki Ni je wakwishuye wimburanye ukura bigenze Nakwishuye uburu wanje ntagukira wa masafuri Mbese wanguze Mvuze ngiki Ihute uko utantinze ihute sayi. Oya n'ikwita nako. Ngiye kujya mu nzu kwambara. Ngai ihute tugiye. None umva. Tugiye naye ngo rekese ndakwambara. Aho ntafata ku ngufu ndabanye n'abantu bafata ku ngufu. Umfata. Ni ku kwita njanje tugende. Sina gusubiza. Aha tubiza se nawe ayaguza ngo rasubiza tugende. Kome ya nawe, gampubiza rugara nayo suka twigende. Ariko se mwakuva rya? Nikize kandi. Sugari fasha rugara. Kona ari birenze. Akura namwemera hari. Namwemera se munsi namwishyira nta. Ndikufasha meya mwana ramu. Ay, mukajumbeshe. Ibintu byanyu byose nabyumvise. Nese ari mbabyumvise ufashije. Akosha meya abavangi. Ako kuva jya binyumviza muko. Nari niteguye kuza kumva ubusurira, kumva ukuntu aramena amazi ibintu byose. Mbega ngo. Cyase meya mena nayo uri hari ya byenda. Meya abavangi. Ariko nta kundi. Ah, meya. Akosha abanza rugara namwemera. Akubona kunateye ni imboga afite tuza hari ayanga terura. Eh, afite nimwemwe sha. Eh, wazibonye? Ndewe mugabo sha. Afite ibibazo. Oya ntabye ibibazo mana. Nimba abantu nkaba ngo bakora kazi. Ayanga terura nimba abantu nkaba terura simbi. Abantu nkaba zikuntu barongora neza ariko. Urabizi wowe? Akurongo reka ngese mu. Eh, ngiye nibo nikundira mana. Ego ko. Ushaka kumuntera aho cyane nako katamo gasonge. Oya mana. Ubu itonde. Tamuvuga neza y'umutakagira. Ako barakuraburije mbese ubushyu ufite. Neza sha. Uwa maza ari hano hafi. Ehe. Ushaka kuya yanaje mwa? Umukobwa wera. Hari ko bundi reka ku. Ubushyu ufite. Ndabufite yini neza ko meya mpubirije ureba. Arabavanye. Ngiye kwa byumvaga. Hase buri kamubaye. Mundo ori ndozo mbira ngo bushyuhe. Wowe ndika tuganira. Meya, hari ikintu ndiye gukora? Nge ntacyo, ntacyo. Ndagenze gutese. Ntacyo nyenda cyagerageze. Niba nanjye namwishiye base arava guha haze dukoreza. Ubwo sura byizeye. Aya ntako ntabye. Uza arasanga gifite ubushyuhera. Tukase ko baba buri hafi ugize ngo baburi kure nkawa. Kare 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 sha. Nimbona meya ari hafi agiye kumpamagara ndajya no kugipanga umuntu. Rugara rya neza mwa. Atarya, atarya. Eh? Uri kuri bana we, yehe. Ya rutiri ngiri se rewe. Iri ngiri se. Meya ntari yari irya ni gute wavuga ko. Uza amazi. Ego, ni ikivu. Nu kunyara nka muhabura. Yarutse. Basi unyara fanta mbimenye basi muzaza kwinwera aho. Sha uzina mata amazi. Mbega urwego muri cyanjye njye nkubwira akantu nyara bikeri twika mwana ngo nyagise jya no bondi 7 bazoka nawe urarenze mwa mani hajya mani tugiye dusubira ubusaza ngo ugifite ubushyuhe mwa shabwe ngo icyo wabunyara ni bazoka sobwo ukasubira yo gucyogosa arakuvangiye mani uwaruzi kugiye gucangirange oya ariko reka nkubwire Sareka mufashe nkateri byose. Umufashe ukomeze kubera. Oya. Aho wowe. Ako muri ubwo burazi kurongora neza ubundi wowe. Hase watangiye umutaka. Burazi kumena amana. Nyine watangiye umutaka none utangiye kumusebya ubundi uri mubiki. Gusa nyine ateye neza pe. Ese ndi uramushaka mbimenye? Oya, ntago mushaka nta nibirenze. Kwiyamye mvira. Ako nyine namwishyuye ubuntu wawe. Eh, wawe sibiki. Ugize ngarava ku muhanda se yaje mu masafuriya. Gusa sha uza. Arajya mu cyumba cyanye. Nashashe umva. Ngiki yamashuko uzigeze uruka kuyaryamiraho. Hashize nk'amezane
nabikiye rugara yaraje kunyarizeho nyine urabashizeho nishaje urabashizeho nishaje shashize izuba nirimo uyu munsi turanika wa urabona nacimye ariko ngo umuntu wacimye aba ari sawa amazi ngo nukwimara nk'iki ngewe yego kuzaza ningucira ahubwo ntibutanake wapi naye cyubwo se wajya kwibambaza ku rugara kuriya nayo ntiyagutamubira kiza abantu bacye nimye ngo bafite n'ubushyuhe sinabizi ngewe aso kandi ubundusha ubwo nibambaza kuri meya ubwo ntubundusha aya meya wenda mwemera mbese Chaka kugira ngo nkugishe inama. Ntacyo bagomba hari. Urabizi igihe maze imitsi nushaka meye. Sukize. Nta kintu kimwe ntamukoreye. Subize. Naramukaragiye. Ntacyo ntakoze. Narambwiye ko nyara byaranze. Subize. Ariko nyine cha. Naramubuze urabizi nyine ariko cha kugira ngo ubu ngubu nibonye agiye muri dushe. Umubonye agiye he? Muri dushe. Ye baba we umva ndamujyaye. Ngiye kumureba. Uzo bushyuhe bugara yanse yambwiye ko atwumbiza umva ngiye kumureba agufasha iki ngiki amara ubushyuhe ako uzashaka rugara ushake meya amaheza zaba yaye ameya nyine rugara se ntiyagiye yagiye utareba se nyine nese ngiye ngura mutegereje ngize imana mponye meya nayo ngo ngwiki wambwiye ngura mutegereje none ngo namaye ugiye kumusaka ngwiki wambaje ngo se arasanga gifite ubushyuhe nyine njyasanga bwashize ngize imana niboneye meya ari muri dushe uzivereye muri dushe ugwego babiriho namaze ajya mu yandi nyine ajya mu yandi se ntuyabona ako nawe rero ugabanye ngabanye siki rugara nzi uko ari ahubwo meya bazamundekeye ubundi asa ubundi hari wana gutwaye ngiye kwishakira mbangabanyiza ubushyuhe ntabukuraho ari imwe hakurekera boro zawe nkigumana rugara hari kibazo kirimo umva nkubwire ehe urambwire iki meya ntago nshaka umva nushaka usarute hoya ndakwiyamye urayamite ngenze ngo kateza sese ndabikora igihe nakubwire ko meya mushaka kandi turanemera nabo ya nokutanabiza nyine se ko umva umushaka mukamwemerana umva nkubwire rero wa mukobwa urambwire iki ariko ntacyo kumva gihari we urukumva meya si mugushakaho nundi munsi n'ikindi gihe nta nisoni iziye soni ukona ninyariye cyangwa ukona meze Icyo cyakubwira cyo nuko ugomba kundekera meya wanjye nashaka abantu wowe wawe ni rugara uwamukoye umva nkubwire ngize imana ari muri dushe rugara yagiye amubonye agenda ubushye buranyishe buri kujejeta ngo nibuze meya ndakubwiye ngo ntago mugushaka ese wundi cyangwa zambwire nzakugire ese wundi nge nawe uri kuramo n'ijisho we ko wumva nyina ari uwawe uri kuza kumbaza icyo wagiye ukamusanga muri dushe Nese muri ndi kukugisha inama aho kugura mushaka ugiye kumusanga nyine ngiye kugira uko niyumva sibyo ntaka ko amara ubushyuhe bwanjye ngiye kwisangira meya muri dushe kumvishe nyine ko mushaka wowe mushaka kundusha wagiye ukantangaye umva nkubwire nyine ndi kukugisha inama none umusanze muri dushe ngo nigiye ayi muri dushe yo mu nzu aha
Nihubera ikigori cyo. Urakoze kumbwira reka ngende gufata isumesha. Ngese nawe kwemera reka sinakwemere. Tunarabura mutanga. Ahubwo ndagutanga. Umva guma. Reka nkubwire. Ndakubwiye ngo nuni munsi. Ako umva. Ako. Buryo ngo ngushaka meya. Ruganda tsibye cyose kandi ushaka abantu bose. Ushaka rugara ushaka meya ndafiye. Ingi mwitera bwa cyose. Kumba nangana ntese nari ingi mwe. Aya narakubega turi bagiro. Nyine se ko umva nturi abagabo we. Kumba vuya. Imboro zakugiye mwami nyumba. Nyine se nyine ko ushaka Yeah,